Umutoza Haringingo Francis aracyari mu gihirahiro nyuma yo kwangirwa gutoza Rayon Sport bitewe n'ikibazo cy'amasezerano afitanye na Kiyovu Sport. Ferwafa rero twamenye ko yahuje impande zombi mu nama idasanzwe, ariko kugeza ubu nta mwanzuro urafatwa. Twese turi kwibaza ngo ese Haringingo azishyura amafaranga asabwa? Ese Rayon Sport iramubona mbere y'umukino ukomeye wa Rutsiro bafitanye muri iyi weekend? Muri iyi nkuru tugiye gusesengura, tugiye kureba ibibazo by'aba bantu uko bimeze. Iyi nkuru rero yasesengura byimbitse nanone iby'iki kibazo kiri kuvugisha benshi. Nimba rero warakomeje kwibaza ukuntu byaje kugenda ibibazo bya Haringingo, Kiyovu Sport ndetse na Rayon Sport, wowe makanya k'iminota mikeya ngusobanurire kugeza ubu ngubu aho ibibazo biri. Icyo ngusabye ni kimwe gusa, ni ukumakanya nkabikwinjizamo ukabyumva ugasobanukirwa n'iyi dosiye ya Haringingo. Kanda like, ube warakoze subscribe, ubundi ngusobanurire uko byagenze. Ubundi mu gihe shampiyona y'u Rwanda igeze aryoshye, ikibazo cy'umutoza Haringingo gikomeje guteza impaka ndende mu bakunzi b'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, cyane cyane abakunzi ba Rayon Sport ifite abafana benshi cyane. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa byafashe iya mbere rihuza impande zombi, Haringingo, Kiyovu Sport, ndetse mu nama yabaye ku itariki 13 Mata umwaka wa 2026 hagamijwe rero gushaka ibisubizo ku kibazo cyamubujije gutoza ikipe nshya ya Rayon Sport nyuma yo kuva muri Kiyovu Sport. None se ubundi intandaro y'iki kibazo ni iyihe, cyangwa se byatangiye bite? Ubundi ibintu byatangiye gukomera ubwo Haringingo yimurirwaga muri Rayon Sport, ariko Ferwafa ikanga kumuha ibyangombwa byo gutoza lisansi, bitewe n'uko Kiyovu Sport yamufashije ikamushinja ibintu byinshi harimo kutubahiriza amasezerano ngo yari agifitanye nayo. Ibi byahise bigira ingaruka zikomeye kuko Haringingo nigeze atoza umukino Rayon Sport yanganyijemo na Gicumbi, umukino byaje kurangira Rayon Sport inganyije ubusa ku busa. Rayon Sport rero igaragaza kutishimira iki cyemezo kuko cyatumye itakaza amanota 2 yagombaga kwiyongera kuri rimwe yakuye ku mukino wa Gicumbi. Abafana rero batangiye kwibaza nimba hari ikibazo cyimbitse kiri inyuma y'ibi bintu. Buri wese ari kwibaza kino kibazo, none Haringingo yaba yemeye kwishyura Kiyovu Sport maze akavaruka nayo agakomezanya na Rayon Sport? Amakuru ava hafi muri iyi dosiye avuga ko Haringingo yemeye, ariko yemeye gutanga miliyoni 2 ziyongera kuri miliyoni 4 yari yemeye mbere. Ibi byose bigamije kumvikana na Kiyovu ngare kurwe burundu yigire muri Gikundiro Isaro ry'Inyanza. Ariko nubwo hari intambwe igaragara, ntabwo ikibazo kirakemuka burundu kugeza ubu ngubu muri aka kanya. None se Kiyovu yabiri kuvuga iki? Ubundi umuvugizi wa Kiyovu Sport Minani Hemed yavuze ko kugeza ubu nta mwanzuro urafatwa, ikibazo kiracyahari. Ibi bisobanuye ko nta masezerano mashya arashyirwaho umukono hagati ya Kiyovu Sport ndetse na Haringingo. Ikindi kandi Haringingo aracyafitanye ikibazo n'ikipe yavuyemo ariyo Kiyovu. Ikindi Ferwafa niyo ifite ijambo rya nyuma kuri ibi byose. None se iki kibazo ubundi gifite cyangwa se kivuze iki ku mupira w'u Rwanda? Iki kibazo kirerekana ibintu 3 by'ingenzi. Icya mbere, imiyoborere y'amasezerano aracyari ikibazo mu makipe ya hano mu Rwanda. Ntabwo ashyira imbaraga mu masezerano asobanutse neza, bigatuma habaho impaka nk'izi buri gihe ku bakinnyi ndetse n'abatoza mu makipe. None se Ferwafa iri mu mwanya ukomeye koko? Ubundi Ferwafa ni ishyirahamwe rigomba gufata umwanzuro utabangamira amategeko ariko unarengera iterambere ry'umupira. Cya gatatu kandi, Rayon Sport iri mu gihirahiro. Kubura umutoza mu bihe bikomeye bya shampiyona bishobora kugabanya amahirwe yo gutwara igikombe no gushyira igitutu ku bakinnyi. None ejo hazaza ha Haringingo muri Rayon Sport ni haragaragara hate?
hari icyizere ko niba amafaranga yasabwe yatanzwe, impande zombi zumvikanye, hari ingingo ashobora kugaruka ku ntebe y'abatoza kuri iki cyumweru. Ni mu mukino uzayihuza Rayon Sport na Rutsiro FC, umukino uzabera i Rubavu. Kugeza ubu byose biracyari mu kirere. Umwanzuro rero, iki ntabwo ari ikibazo cy'umutoza gusa, ni isomo rikomeye ku mutoza cyangwa se ku mupira w'u Rwanda, kigaragaza ko hakenewe amasezerano asobanutse, kubahiriza amategeko ndetse n'ubunyamwuga mu micungire y'abatoza. Abafana ba Rayon Sport baracyategereje, igisubizo ni kimwe: kubona umutoza wabo ku murongo, ikipe igakomeza urugamba rwo kwegukana igikombe cya shampiyona, dore ko ngo bagifite amahirwe. Ese wowe ubona ibibazo bya Kiyovu Sport, Hemed ndetse na Haringingo na Rayon Sport bizarangira bite? Wowe duhurire muri comment, ariko nyaboneka wibuke umaking sure yuko wamaze gukanda subscribe kuri uyu muyoboro.